Mu mujyi wa Kigali habereye amahano. Ni inkuru irimo iragenda igarukwaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye, naho nyine bano bakora akazi katemewe bazwi nk'abazunguzayi barimo baratabaza bitewe n'ibyo abanyerondo barimo barabakorera, ngo barimo barabasambanya umunsi ku munsi. Ibyo rero ni ibyagiye bitangazwa n'abo ngabo basambanwa na bano banyerondo. Umva agahinda bahuye nako, maze twebwe turagaruka nyuma y'aka gahinda bano bazunguzayi bakorerwa na bano banyerondo. Hari igihe baza kugufata bakagusaba ko muryamana kandi atari ngombwa, kugira ngo batakugeza igikondo, ahubwo iyo muryamanye niho biba bibi, bakazajya baza guhora bagufata kandi bakwizeza yuko batazagufata, bakabidukora ku ngufu. Muryamane ku ngufu, mukaryamana ku ngufu, ahubwo ugashituka abana kujyanye kare. Abayobozi urega ahubwo baba barakubanjije mbere, abayobozi bakuru babo babakuriye nibo mubanza mukaryamana, mwamara kuryamana batoya bakakoherereza abandi babo batoya, nabo mukagenda muryamana gutyo gutyo, ugasanga bakubyaza n'abana ugize, ugasanga ubyaye abana badafite basi. Kandi icyo gihe nta nubwo urabikora kugira ngo wirengere, kugira ngo ucuruze ubone ko n'abana bawe byagenda neza barya, cyangwa inzu wayishyura, byarangira mwaryamana ugasanga banagutenda, nta nubwo banakemera ko mukoresha agakingirizo, ugasanga baguteye indwara utanazi. Badukoramo mu mifuka no mu makariso hose abanyerondo ibintu badukorera, ntabwo wahinguka hariya mu muhanda ugiye kuzungu ugiye gushaka ibyo abana barya, ngo uzamukorane urabanza ugacamo ukabanza ukamuha. Yagiye ibabaza abagiye batandukanye, bose bayitangaho ibitekerezo bigiye bitandukanye. Gusa ubwo twakuraga iyi nkuru nta kintu ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buratangaza. Gusa nyine nihagira byinshi butangaza byerekeranye n'iyi nkuru, tuzabigarukaho mu makuru yacu tugenda tubagezaho hano kuri KN Radio. Imana yo mu ijuru ikomeze ibane namwe mu byo mubamo byose bigiye bitandukanye, kandi munibuke kuduha ibitekerezo byanyu, haba ari igishima ibyo dukora, haba ari ikitugira inama y'ibyo tugomba guhindura mu makuru ndetse n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibane namwe.